Ngibi ibigize umuntu muzima kandi umuntu wuzuye, umuntu ufite urukundo, akagira ubumwe, akagira ubushobozi bwo kuremera abandi no kubana nabo. Guhoberana bikura ibicuro ku mutima. Imana ntipfa, ihoraho. Ubukumi nibukwanga uzapfuke itako. Ubusore bwawe bupfuye ubusa. Amafaranga aradutenguha. Inshuti magara nifite akuka, igushyingura utayitumyeho ngo uyihe amabwiriza. Igakubanira abandi neza, ijuru rizaguhemba. Uwima umuto aba yimye umukungu. Ntukarye amanwa aho akavuze, ntugate umwanya aho utakavuze. Kubungana umunyu biwuhindura ivu. Ubutunzi bw'isi buyoyoka nk'igicu. Ntukitware uko utahanzwe, ingendo y'undi iravuna. Ururimi rusenyera umusaya, amaso aracumuza. Ishyari n'ishyano risenya ubumwe. Uvuga ibyiza akomerwa amashyi. Umutware udutwaye neza arakaramba. Urunigi nirusaza uzarwake isaro. Gushima bigwiza inshuti, kunenga bizimanganya igikundiro. Ntukibuke Imana ibibazo byaje. Nta humure wagira udasenga. Nuyisenga ntugashidikanye, yisabe kandi ibishyitse. Remera abakene bazagusengera, Imana izumva. Inshuti iva ku nzira. Ugira urukundo agwiza abantu. Ugira impuhwe azazigirirwa. Hanze hazaba imbwa, hanze hasenya umuryango. Kubaka si ugusenya. Usenya urwe atizwa umuhoro. Ubwenge burarahurwa. Ukuri guca mu ziko ntigushye. Ngwino twicare mu gacaca tuyacoce. Nkunganire ihabwe intebe. Guhemukira umukunzi bitera ubukene. Ntukavugavuge uwo ukundi y'umubano wanyu urangiye mukomeretsa benshi. Kureba umucyo biranezeza. Kureba izuba bishimisha amaso. Umugabo ntakura, ahora ateze amashyi. Umugore koya ka mugabo ndamushaka. Izabukuru iyo zanze uhagurukana akabindi. Ibitutsi bisenya urugo. Gukeka n'urutoto birarusenya burundu. Mureba umwitegereze arugejeje mu ntera. Kubana n'uyu biteye ishema. Cyo mukeze none agukeshe umutima. Uwujuje ibyo nkubwiye niwe muntu nyamuntu, niwe muntu ufite ubumuntu. Uwujuje ibyo nkubwiye akabigosora kandi akabiconjora, niwe uvuga ukuri ku mutima. Uvuga ibyo kandi abana n'Imana ku manywa na nijoro. Uvuga ibyo yita ku muntu ubabaye kandi akamuhumuriza. Uvuga ibyo kenshi na kenshi ibyo afite biba ari iby'abandi. Bashimire inshuti kandi mbifurize amagara mazima. Nitwa Emmanuel Kanani. Amagambo asobetse ubuhanga twasasanuye tudasobanya, ndayakwifuriza nawe abe umurage mu kanwa kawe.